Ubu ngubu noneho bazi ndabona nsa neza. Nigire mu nzu ngiye kwikubitiramo akajipo nyine kameze neza ukuntu. Umanga cyane sha urashaka icyanga. Uki? Mu nzira ahubwo nyine. Mu nzira ngendeze. Kugaburira ukarya, ukaryama nibyo bituma ubyimbishije ako kanya. Ibyawe se. Ibiryo Reka twiyongera amaraso rero, dore akazi kari kabaye akazi. Biba binakenewe. Bajya bavuga ko abantu b'abahinzi ku bintu iyo bageze ku bintu by'urwirukundo ngo biragora cyane, ariko umugabo wawe nawe arahana atajya agira neza. Uzi ko nakorera akazi neza nkumva ni nko kuvana urwiri mu murima. Nabwira se ko wananiwe kandi ndeba n'amasaha ageze ku uri burara. Rwose nta bintu byo gutaha. Kubera ko hari umutipe dufitanye gahunda nimugoroba. Ayo urarara ariko ndaye nta afite gahunda yo kumupangira akantu. Ubwo rero ndamutse nawe byayipfuye byose kandi yabizi icya mbere ni ifaranga. None se ifaranga ngiye sindifite, nanjye ndariguhereza ariko mbabarira urare. Ariko ngiye simashaka nkuko nashaka kwica gahunda yawe twapanze. N'undi mutipe namupangiye gahunda ntabwo namwicira gahunda. Ariko abatipe banduta nabahe koko wambabariye ukarara mbabara ndakwinginze. Igihe cyose ariko mbamare igihe nakubwiye ko igihe cyose uzanshakira nzabamara. Ubwo rero uyu munsi nyine yari sample, ubu ndaje dutanze urugero kandi ubonye ko urugero rugenze neza. Ariko reba nawe burije amasaha yagiye usura tahura cyangwa kandi n'imvura yanaguye. Umutekano kari wose muri Kajanja y'iwacu nta kibazo. Ngiye gapata ubundi nta muntu apfa kunkuraho uko yishakiye. Ariko umva ndumva unaniye, ariko ibintu bisaba imbaraga nuko umuntu aba afite vitamine z'izuba. Bakubwira ko vitamine narigewe niyo nabaga ndyamye kugira ngo mbone vitamine y'izuba, nabwiraga umukozi akanika ya myenda ari bwambara. Rero ya vitamine bajya bavuga y'izuba kugira ngo igihe cyose nza kwambara ya myenda nze. None yajyaga mu myenda, iyo vitamine yajyaga mu myenda. Nibavuga ko mu gitondo se akazuba ka mu gitondo kaga gafite vitamine. Ntuze ko uvuga ngo kwanika imyenda ngo ibicyako. Nyine wanika imyenda noneho ya vitamine utayafashe mu gihe wari uri mu buriri waza kuyambara ikabiri no kujyamo. Ariko kera utarimukira kuri ako kazi wankoreye wakoraga iki? Numva rwose wagira ngo wakinaga komedi. Ngiye buriya ndamutse ngiye gukina filime cyangwa amakomedi. Ntabwo bakirwa bakora casting. Rata bati wowe bagushyiremo bitewe n'ibyo uvuze. Bagushyiremo bari muri bagushyiremo. Ubwiza ukuri. Uru runyomoro kukireba ku isura gusa. Niba uhaza. Iki ngiki nyine kirakongeramo imbaraga kugira ngo uze kurara nyine dukore, ariko ntawe ukomeza kwanga. Ariko numva nawe nakazi. Mfite akazi. Nukuri wikwanga pe. Humura ndagufasha noneho ntabwo nongera kukureka wenyine. Nta kibazo yasi ubundi. Nukuri hangana. Sibye kwigiza nkana ubundi izikaye wazitanga gutya koko. Akira twirire. Watanga izikaye mu runara ariko nukuri ihangana urare pe. Iryo urasengeye. Bya hano byose birejejwe reka. Wakumvishije ukuntu kameze. So kukubeshya isukari yose umuntu yatakaje iri kugaruka nyuma. Ayo byongera amaraso byo. Amaraso konze ko nyafitera nongere isukari kuko akazi nakoze niko katumye isukari igenda cyane. Wari ugiye kumpa icyo kintu cyose utavuga ngo nakwibye. Ubundi buriya na padiri yafashe Ukarisitiya ntabwo ayirya yose nubwo ari nini, afata acimburamo gutya ubundi yarangiza agahereza abigishwa be. Ariko ubwo ngiye mejeje wanjye. Reka nirira ibinyomoro ntabwo nicyo navugaga. Izi keya ntabwo wazitanga mbere kutarara. Ngaho n'ibinyomoro. Ariko rero wongere umaze kubona ko ifaranga aho rikubise hose horoha. Nuko ibi byose ni ifaranga. Kivuga ngo ikinyomoro meka kukirya mama wanjye atarava Dubai. Nyiri buriya nigeze kujya Dubai njyewe. Yego. Ariko cyari nigeze gukena, kujya nigeze no gupanga gukubita umutwe ku modoka iparitse ngo mvuge ko bangonze. Ndisarisha manika amagozi arangonze naho nyiri imodoka yandebaga ibyo nakoraga byose. Bankubise ikintu cyitwa inkoni. Kera nari inzoga ku kibuno. Noneho nizira ni ukubera niyo mpamvu nabonye hirabura cyane. Byihorere. Mba narakubiswe na cyakora yambereye umwana mwiza. Bati kuko bikoze atari ubujura ari ugusaba kuko inzara yari kwishe. Yangwesemo icyo kinyomoro se atpaniki ndavuga inote. Nuko njya kwiyanoza izo nkoni ariko narasebye. Kuko ufite sirenge nyinshi. Yewe. Ubundi tuganiriye. Ndamutse umuntu abantu bose tuganiriye. Abavuga ati umuntu kuko tujye tumukodesha tuganirize. Kuko ubu ndamutse nyoboye nk'ubu. Ukuntu nishimye kubera wemeye ko kuri burare. Ni ukuri ndumva nishimye. Bitewe n'ibyo nabonye. Deseri. Ani muganga ngomba kuyifata. Kuko umva nubwo byamvunnye ariko buriya ngo ibyavunnye umuntu ibyo biryoha. Nubwo navunitse ariko numvise ibintu bimeze neza. Ako se buriya wavunitsera? Bakubwira ko urwiri kurukura mu murima ntabwo bigora. Njyewe ahubwo umugabo wawe ndibaza akora iki? Umva urwiri ntabwo rugora. Ariko si vitamine noneho. Ariko si vitamine ngiye kuya. Nguyu wabajya hehe kabahitombokiza abantu batamamagaye. Hari aho wanyohereje ariko ubundi ku cyo n'ubu ushaka kunjyana n'umujinya. Ngaho komeza ugende rero. Njya heza wanzanye. Aho wagiye wubaha n'abashyitsi. Noneho ndabona azanye umwiza da. Ni bogari. Nawe utangiye kumenya neza se nawe atari ikibazo kiri. Urumva wakuze. Umusaza wagira ngo nicyo utabona adatandukanye na kakandi kandi azanaga mbere. Uyu ni bogari. Ngaho genda rero genda nagakwitayeho genda. Se kunyuruka. Ntago anyitayeho se kucyari kundeba. Ako se nuko wajye wubaha abashyitsi. Mujye muvugana neza abantu bo mu rugo. Mujye muganira neza. Ntacyo atwaye da. Anigende. Ese ni umukobwa wawe? Ni mushiki wawe cya kigabo cyanjye. Ako se ubundi nguki kinsanze aha ngaha ubundi. Sinakubwiye ko yagiye hanze. Nizeye ko mubanye neza kitagutunga kitaguhamagaye. Ntago yaza atamamagaye. Niba utasi twirire. Zamure yo mubwire. Nizere ko uvuye mu cyaro uzi ikikuzanye. Cyane. Akazi nakurangiye? Yego. Nimva ni mu mubyeyi nta kintu cyitwa icyo kurya uzabona. Ibintu by'ibinyacyaro byose ubisubize hehe? Hasi mu cyaro bikagenda. Okay. Noneho gahunda rero ahangaha no kuntu ameze neza urabona adatandukanye n'ahandi wari uri n'umuzungu. Ubwo rero akazi sasa karatangira uyu munsi na umva zamu ukazansebya oya nzakora aho twinitse. Umva rero mubwire sasa ugomba kuba ufite ikintu cyitwa inkoni. Ndayifite ku rugi ari wowe ni njye nta muntu n'umwe nongeye mbigusubiremo nta muntu n'ugizemo ugomba kwinjira hariya ku rupangu akaharenga. Njye ninywa amategeko ngo niyinjire cyangwa amabuja wawe. Yego. Kandi ikindi nakongera kumpamagara mu mazina. Ayo mpamvu. Ngo gatasijuye. Nzara boss. Okay. Icyo kimaze kugitsinda. Sasa rero. Ndakumva boss. Muzamu ntabwo agomba gusinzira ngarote. Musura ngo bikini. Niyo habwa saa 8 bari maso. Ndabikwemereye. Nta bintu byo gusura ngo narose ngo sijuye. Oya. Akazi kawe nuko zamu. Neza. Ushaka gusinzira ku manywa ko tuyaduhari. Ariko nijoro nta no gusura biye. Nijoro mba ni maso mba ni ntare nijoro. Ubwo sasa rero akazi karatangiye ushaka wagenda mu kazi dore ni hariya ni hariya mu kazi kawe rero sasa. Ugacunge neza. Sawa. Mbona ni sasa zageze reka ngende. Aka kazuba se urakabona ute? Kana niko nakubwiraga rero. Cya gihe nimugoroba naka nakubwiraga. Noneho za vitamine nafashe nimugoroba wampaye. Ubwo n'iri zuba nkumva mu ndamo birasuhuzanya neza neza. Ubundi vitamine ziri kwiyongera ariko byumva. Ariko se nawe bitambaro bashyize mu mutwe wajya ubishyamo tugiye kuryamaho. Nanabyibagiye ko nyifite myiza yaraguhenze. Reka kurandebera sha. Badi. None ariko kamubwiza ukuri. Uzi ko haba hanze, haba mu nzu, ahantu hose ubushaninga rwose. Erega ibi byose ni amafaranga. Kofi keza cyane. Noneho kari hagati neza cyangwa ni Yesu yarari hagati y'ibisambo bibiri. Ibisambo bibiri se ni ibi. Umva ibisase nirwo mbivuga na hano bibona reba neza neza. Ariko none byawe ni Umwimerere. Uzi ko watuma imodoka zigongana wambaye gutya ujye mu muhanda. Wallahi imodoka zagongana. Babona igisambo cy'iburyo babona n'icy'ibumoso. Bahita bifuza gukoraho, sibyo nge bagiriye ubuntu gusa. Umva mubwize ukuri. Uwo washaka wese usibye n'ifaranga ufite ataje sinzi icyo yaba yitwaje. Wabibonye? Sinzi akantu kakwisha hano ku zuru. Reka ubona kuva narya za vitamine D byose mu birahunga bisohoka bigenda. Ibi ni ingaruka za vitamine. Ibyarimo byose birahaguruka bigenda. Uzi ko atajya kureba ngo aguhage. Kuko wallahi so kukubeshya. Ahantu hose uroroshye. Abakurebera inyuma baragowe koko ntibazi ibiri imbere. Tuba twarubatse icyo bita umubiri. Fata naguye ku ifaranga koko. Ariko mbasa kukubeshya. N'ifaranga ryawe ryabura. Njye nakomeza nkagukunda. Nkabura ko Imana ahantu hose ebana. Terebye. Imisatsi niba yabahenze. Gasonira bahenda kifu. Ifaranga kajya mwifitiye. Ibintu byose kari neza. Ni myiza se? Ni myiza cyane ahubwo. Ubwo ubona nuko nyine wajya bavuga ngo wambaye cyeze namenya ko cyako watumenye ko byera rwose. Ikinyabupfura noneho cyo gusuhuza wagikuye si wanyikirije ukareka kumbwira. Mwaramutse bata. Wabyutse neza? Naho ubundi ibyo nakubwiraga uriya muzamu kuba twamuzanye. Uriya muzamu ngenda mwizeye. Kuko uriya muzamu atandukanye na kakandi ka mbere. Kagira utugambo kaba kajabiri nkuriya uzi ko n'inkoko yamukubita umugira akagwa. Uriya muzamu rero nari nabikwemereye ko atari buharara. Ariko uriya nazanye. Njyewe uzajya umpamagara umbwira ati uriya muzamu ni neza. Uriya muzamu ni haza niyo haza y'amabosa yashoreye Yesu. Yani ngo agiye kumubamba. Uriya mutipe ndabizi imigira rekura. Igipfusi tamona yirabura kuriya. Uriya kera yari inzobe n'intambara nyinshi yarwanye. Uriya muzamu azagukorera umuti. Nta muntu uzakuvogera. Naho ubundi se ibintu biba bimeze neza ubundi. Kangende hari ibintu ngiye gutunganya hariya usigare muganira. Hari ibintu ngiye gutunganya hariya muntu. Gihe avana ndabona bwakeye wenda. Meze gute? Witwa nde? Sandrine. Okay, ni byiza. Ese mupfana iki? Ni umugore wa musaza wanjye. Uvuka n'umugabo we? Okay, byiza cyane. Wowe umeze ute? Shanjye ntacyo nabeshyira Imana rwose meze neza. Urabibona se wowe? Ndabibona. Wasoje kwiga ariko? Oya. Uracyari kwiga? Ariko indangamuntu urayifite? Ndayifite. Ariko ntabwo nayifata. Nambaye n'utuntu twiza rero. Yeah, merci.